twagiye dukora ubushakashatsi tureba icyatuma dushobozwa dushobora kuba twakwigisha abana bacu mu kiruhuko kugira ngo baba tubashe kubigisha umuco w'ikinyamurenge. Noneho icyo kintu twaragiteguye tumaze kugitegura dusanga abana tugomba kubabona mu kiruhuko, ubu nyine turi kumwe n'abana turimo turabigisha umuco wa kinyamurenge. Ikindi turimo turabigisha nanone gukurira mu ikanisa, gukunda Imana, gutangira bakiri batoya kwiga ijambo ry'Imana, kwigira muri Sunday School no gukomeza kuko twagiye tubivuga. Rero icyo ngicyo nicyo twagiye dukora. Hanyuma kubera ko abana dukorana nabo ari abana b'abanyamurenge, gituma dutekereza kuvuga ngo abana b'abanyamurenge dushaka uburyo tubashyira hamwe. Tumara kubashyira hamwe dushaka uburyo tubigisha umuco wa kinyamurenge. Hari abana benshi twagiye duhuza wababaza kwibwirana bikabananira. Wamubaza ngo se urumuki, akakubwira ngo ni umunyabyinshi w'umutwari, akakubwira ngo ni umusita w'umunyabyinshi. Ibyo byose bituma mu by'ukuri dutekereza ko abana bafite retard, bafite kutamenya umuco wa kinyamurenge, cyane cyane dushingiye mu byo kwibwirana. Niyo mpamvu rero twahisemo gukangurira ababyeyi b'abana kubabwira, ndetse tunababwirira n'aha ngaha kuko iri jwi ryacu turabizi neza ko rizagera kure cyane. Tubabwira ko byaba byiza wewe mubyeyi kwifasha no gufasha umwana wawe no gufasha sosiyete nyamurenge, kubwira umwana ubwoko bwiwe, kubwira umwana uburyo agomba kwibwira, kwibwira uwundi. Murabibona aba bana bose baraha uburyo bahe bibwirana, bamwe ko barabimenya kubera kuko twatangiye kubigisha no kubahugura, ntabwo umwana yabimenya utabimubwiye. Byibuze umwana agomba kumenya izina rya se n'irya nyina, akamenya umurara wiwe, akamenya nanone nimba ari umwishwa w'abaki, akamenya na sekuru ndetse na sogokuruza, abakuru bagakomeza bakagera ndetse no ku gisekuruza cyabo bakakivuga cyose kugeza ku murara wabo. Ibyo byose twagiye tubibwira abana, bagiye babifata hirya no hino mu makanisa, twagiye duterana n'abana tubigisha umuco, tubigisha kumenya ko ari abanyamurenge. Nubwo bagenda mu mahanga, nubwo abenshi bagiye baja hirya no hino ku isi, nk'uko mubizi twagiye tuja mu mahanga, turi muri Afurika, mu bihugu byose hafi bya Afurika abanyamurenge barimo. Abanyamurenge bari muri Amerika, abanyamurenge bari muri Australia, abanyamurenge bari muri Canada, abanyamurenge bari mu bihugu hirya no hino ku isi, i Buraya ndetse no mu Buhinde n'ahandi hirya no hino bagiye bahungira intambara, kuko mubizi y'ibibazo twagiye duhura nabyo muri Congo. Twagira ngo mu by'ukuri ababyeyi b'abantu bari muri ibyo bihugu tumaze kuvuga, tubakangurira ko mu by'ukuri mwadufasha, mwakwifasha, abana banyu mukazamo babonera umwanya. Ubu wirukanga ushaka ifaranga, wirukanga ushaka ubuzima, wirukanga ushaka uburyo bw'imibereho, ariko nanone uzoza wirukanga ushakira umwana wawe kumutegura, kumutegura, kumwigisha uwo ari we. Ubwira umwana ko nubwo turi muri Kenya uri umunyamurenge, nubwo turi mu Bugande turi umugande uri umunyamurenge, nubwo turi mu Burundi turi umurundi uri umunyamurenge, nubwo turi muri Amerika turi umuzungu uri umwirabura w'umunyamurenge, nubwo turi hirya no hino kuko mubizi twari, ugomba kwigisha umwana wawe ko ari umunyamurenge, ukamwigisha ko n'izina ryawe, izina ryawe, izina rya mama akarimenya, izina ry'ababyeyi biwe, izina rya basekuru, sekuru ubyara nyina, sekuru ubyara se, ibyo byose ukabimubwira, umurara wa nyina, umurara wa se, ibyo byose umwana akagenda abimenya. Twagiye duhura nabyo muri izi semina twagiye dukora n'abana hirya no hino mu makanisa hano Nairobi, twagiye duhura n'ibyo bibazo bikomeye, wabaza umwana akagusubiza ibindi kabisa. Mu buryo namwe muzabikurikira kuri televiziyo muzagenda mubibona, ibyo abana bagiye basubiza muzagenda mubyumva. Nshimira ababyeyi b'abana hano Nairobi bafashe ya mbere gutangira kubikora,
gutangira kubwira abana mu byukuri kugeza ubu ngubu ngira ngo murabibona hari abana bamwe na bamwe mwagiye mwumva bavuze neza neza bibwirana neza bavuga abari bo ico ngico cyadushimishije cyaduteye kuvuga ngo rwose mu minsi iri imbere abana bacu bazaba bazi ko ari abanyamurenge uburyo batazabura mu buryo umuco wacu batazawuta bazawukomeza kugeza nanone bageze murenge nta kizabagora ikindi twagira ngo tubwire abadukurikira cyangwa se ababyeyi b'abana hijya no hino nuko byaba byiza ko mubwira abana aho mwavuye mukababwira ku rugero ukamubwira ati iwacu ni mu minembwe ku rugero kw'imishashu cyangwa se ku kiziba kwa nyarusuku mu muzinda ku runundu kuri nyabibuku kuko njewe hariya ni iwacu aho hose cyangwa ukaba wamubwira ati iwacu ni mu gahwera iwacu ni mu mibunda ni kwitara cyangwa se ni mu burembo ni mu gashasha ni kwiruru ni aho hose ni ho mu makartier y'iwacu so ukamubwira akamenya ahariho nimba umubwiye iwanyu kuko ari ahabunaka ukamubwira n'imihana izungurutse iwanyu agakura azi ko iwacu ari ahangaha ako kantu kinjira umwana nubwo utoba ugihari yotekereza kumenya ngo hajya papa yambwiye yataye umukondo nanje nzahagere kugira ngo nzabashe kubona aho navukiye cyangwa se aho papa yavukiye icyo ngicyo kigatuma umwana abishakisha naho akuza ataza hariho ntabwo umwana yapfa yaramenye ngo ni umunyamurenge ikindi cyane cyane ari nacyo gikomeye cyane kiruta ibindi byose ngomba kangurira ababyeyi b'abana nuko mwigisha abana banyu ikinyamurenge mu rugo ikinyamurenge kuko umwana iyo amenye ikinyamurenge iyo amenye ururimi amenya n'umuco w'urwo rurimi iyo umubwiye ngo muri icyo kinyamurenge uhaye uvuga mu muco wacu bigenda gutyo akabimenya mu muco wacu bigenda gutyo akabimenya ariko iyo atazi ikinyamurenge nta na rimwe amenya umuco w'icyo kintu ntabwo amenya umuco w'ubwo rurimi kibishoboka abaye ari umuntu uri muri Amerika muri Australia ndabizi ko mwigisha abana ibyongereza ariko mu rugo iwanyu mwigisha abana ikinyamurenge kukivuga muvugane ikinyamurenge umwana azaza avuka umuramutse mu kinyamurenge tukaze umuramutse mu cyongereza umwana avuke umusuhuze mu kinyamurenge umubwire mu kinyamurenge azakura azi ko ururimi rwiwe ari umunyamurenge icyo ngicyo mbabwira cyambayeho njewe naje kera wenda mbahe ubuhamya bwanje buto bukeya kugira ngo abadukurikira mubashe gukomeza kubwumva namwe byo bafasha cyangwa se mukikubita agashe kuko nakikubise kugira ngo mutangire muvuga ati buriya hari aho twogarurira buriya hari icyo twukora navuye ruguru muri 1994 mu kwezi k'umunani nibwo navuye ruguru nabaga kwa nyarusuku niho nari ntuye abiwacu babaga mu gashasha abanzi barabizi hanyuma mpavuye ndaza nja muri ibi bihugu twabaye muri ibi bihugu kuva icyo gihe kugeza ubu nyine twagiye duca mu bihugu byinshi hijya no hino aho twagiye duca kugeza tugeze hano muri Kenya hano turi muri Kenya hano kuva muri 1994 ngira ngo murabyumva ko ari imyaka hafi 20 n'imisago turi mu mahanga ibyo byose ruguru iwacu navuye ndi umugabo ufite umugore n'umwana umwe kandi namuzanye ari umwana mutoya cyane kugeza ubu nyine uwo mwana nawe afite abiwe bana nundi nabyariye mu mahanga nawe afite abandi bana ibyo byose naje kwitera hejuru nsanga nta banyamurenge ngifite nsanga nta bantu ngifite nsanga narabyariye isi narabyariye amahanga nikubita agashi ubu nyine no gahunda nimaranye imyaka igeze ko kuri 5 uyu ni umwaka wa 6 iyi gahunda yo kwigisha abana ururimi n'umuco w'ikinyamurenge kuko nagiye kubona mbona kera bagiye kera bansize kera ntabwo ngifite ndavuga ngo abana baragiye abana ntibakira abanyamurenge abana mbabyara amahanga ntangira rero kuza mbegera no kubereka no kubigisha kugeza ubu murumva kuva icyo gihe kugeza ubu bivuga ko nanje ubwanje uhaye ubaganiriza hano nta kinyamurenge mbaye mvuga pi ni gikeya ko ndavuga ikinyarwanda ikirundi n'ibiswahili
ibyo byose ni ibintu bibabaje nanjye ubwanjye iyo mbivuze birambabaza kubera kuko bigaragara kuko iyi myaka hafi 30 maze mu mahanga yamaze kumpindura umunyamahanga sinkiri umunyamurenge pe noneho reba uwavukiye ino ubu nyine dufite abana bafite ababo bana bari mu mahanga batazi murenge bari mu bihugu twagiye duhungiramo nkuko twabivuze abo bana n'abanyamurenge koko abo bana tuwe dutegura turategura abana bazubaka imurenge turategura abana bazagira umuco w'ikinyamurenge njye babwira ndu mu pasteli nagira ngo mbabwire ko Imana ishimwe kuko twavutse turi abanyamurenge Imana ishimwe kuko turi abanyamurenge uzuba fiere kuko uri umunyamurenge kubera ko ugiye kureba urumva ko ico gihe naje ni kera naciye mu mahanga menshi nta bwoko na bumwe nagiye mbona bugira umuco mwiza kuwe abanyamurenge nta bwoko na bumwe nigeze kubona bugira umuco uhuje uhuye na Bibiliya k'abanyamurenge ni ukuvuga ngo hafi 80% y'umuco w'abanyamurenge ni muri Bibiliya ijambo ry'Imana bituganisha ku gakiza bituganisha kuzabona Imana rero ni muri urwo rwego rero tugomba gufata iya mbere kwigisha abana bacu umuco w'ikinyamurenge rero ibyo byose ubwo buhamya nababwiye kugeza tugeze ino muri aya mahanga tugezemo ubu mbabwira ndi Nairobi nagira ngo mbabwire ko maze hano imyaka irindwi ndi Nairobi niho natangiye kubikora mbabwira ngo kugeza ubu mu rugo iwanje nje n'umugore nta kindi tuvuga turavuga ikinyamurenge gusa abana bacu mu rugo baravuga ikinyamurenge gusa suko batazi igiswahili suko nanje ndakizi ariko no kugira ngo ariho dukumira cyangwa se twirukana ubunyamahanga mu rugi wacu nawe gira iryo shaka gira ubwo butwari gira iryo shari ushaka uburyo nawe wigisha abana bawe urebe uburyo abana bawe bayobye urebe uburyo abana bawe bamaze kugenda bamaze kuja kuzagucika mu minsi iri imbere ndi wishimira ibiswahili ndi wishimira ibyongereza abana bazi nanje abanje barabizi kandi barize ariko nibamenye icyambere ikinyamurenge nibamenye ikinyamurenge ibyo ngivyo bizatuma umwana wawe akura neza azi umuco w'uwari we hanyuma noneho rero systeme nkoresha impamvu nabicishije hano kuri televiziyo ni ukugira ngo byubake umunyamurenge wese byubake undi muntu wese ushobora kudukurikira bifashe wewe nawe ufite ikibazo kico nanje nahuye naco nafashe umwanzuro wo kuvuga ngo nta mwana uzajya avuga ikinyamurenge no igiswahili mu rugo bose bavuga ikinyamurenge ni mu buhe buryo rero kuko ari abana nagiye mbyarira mu nzira nyine tuvuye murenge nabo nabashariye hano nabandi hehe abo bose ni abanyamahanga bafite ibyangombwa byinyo rero icyo nakoze ni kingiki natanze itegeko mu rugo rivuga ko nta mwana ugomba kuvuga igiswahili mu rugo umwana yavuze igiswahili nkabyumva ndamuhamagara aba batoya kababwira ati mupfukame agapfukama kujya ko mu ishuri agapfukama agasaba imbabazi nkamubabarira yakivuga ari hijya mu cumba ndahe numva uwabo mutoya wenda akabayoza ati papa uza makuru kuko nashizeho ibihembo kugenda mbahemba abana bavuga abandi abana bavuga ikinyamurenge ndabahemba abavuga igiswahili nuko umucapa ino ni ubyo ko babyita ngo nuko umukubita kumucapa nuko uvuga ngo araza akavuga ati papa runaka yavuze igiswahili ukamukanga agahindura akavuga ikinyamurenge ikindi rero dukora umwana yavuga ikinyamurenge nabi turamukosora kandi tukamubwira ko yabikoze neza yabivuze neza yagerageje tukamubwira ngo babyita gutya ubutahaza ahindura ikindi mu rugo tugiye kuryama turasenga mu kinyamurenge kuganira mu kinyamurenge muri saro kandi mpa umwana wari we wese umwanya haguruka utubwire mu kinyamutubwirize mu kinyamurenge haguruka usenga mu kinyamurenge haguruka uvuga mu kinyamurenge ndashimira Imana nigeze kuba mu Bugande ahari abagande gusatara abanyamurenge ariko ubu nyine umunyamurenge wese ahari uzoza wishimira kubana n'undi munyamurenge umunyamurenge wese ahari keretse ari wewe mubi ariko utari mu buri mwiza
emera kubana n'undi munyamurenge kuko munyamurenge ni mwiza umunyamurenge ni umuntu mwiza umunyamurenge agira umuco mwiza kurusha abandi bantu rero nagira ngo mbasabe abadukurikira muzoza mubana nabandi n'abanyamurenge kugira ngo abana bamenyane basabane ubu nyine Nairobi tugira makanisa y'abanyamurenge aho twagiye tubahandi aho twagiye tuvanga tuja mu yandi moko ugasanga abana bagiye muri ayo moko ugasanga nta muco cyane bahakuye ariko ubu hano Nairobi societe nyamurenge ihurira hamwe mu makanisa muri Saint School abantu ugasanga babaye abanyamurenge muri korali mu gisirimba abana ukamukangurira kuja ukabaho mu ishurira tike genda hari igitaramo uje kuririmba uje gusenga cyo kintu kizatuma abana bacu tugira ico turamura bene data badukurikira rero abansoza mbabwira ko hamwe n'Imana hamwe no gusenga hamwe nuko Imana ikunda umuryango Imana ikunda famiye Imana yifuriza famiye kuko famiye niyo Imana yaremye kugira ngo ariyo ishimisha Imana mbabwira nanone ko Satani yanga famiye rero nimureke duhaguruke dusenge Imana dusengere famiye dusengere abana dusengere umuryango muri rusange w'umunyamurenge kugira ngo amahoro naboneka ruguri wacu buri muntu azoza atahazi ngo ntashehe azaza atahazi ngo ngiyehe bimeze bite ibyo byose mu byukuri Imana turashima kuko yakomeje kudushoboza kugeza ubu turacyabikomeje nawe uri hirya no hino ndi Nairobi wa ushobora kuba uri Kampala ushobora kuba uri Burundi uri muri Amerika giriwe mutwaro kugira ngo nawe ubashe kwigisha abana b'abanyamurenge bari hijya no hino kugira ngo twese hamwe duhurize hamwe kugira ngo dutureme umunyamurenge wejo uzabera imurenge uzaba imurenge kugira ngo muco wacu tusigasire tubumbatire tufate mu buryo udashobora kuducika bere data ndabashimiye shimira n'abana bacu kuko mwababonye ibyo bagiye bavuga ibyo bagiye bakora bagiye batwereka ibintu byiza cyane bishimishije batangiye kubimenya batangiye kumenya ikinyamurenge ndabashimira igiswahili ni cyiza kukivuga icyongereza ni cyiza kukivuga ariko ukakivuga hanze n'abana bo mu rugo niko mbabwira ndababwira ngo mwiduka ni ukuvuga igiswahili n'icyongereza ku ishuri ariko hano mu rugo ni murenge muri uru rugo hano turi murenge dore uko bigenda ukigisha abana bawe umuco uko bigenda abana b'abahungu nuku abana b'abakobwa nuku ubu nje ubabwira nanje byarananiye narageraga uko ni ukubikunda gusa nzangerageza ariko kubera kuko abana bari kumwe n'abanyamahanga ukabona baragize gucya baritemye bagize gucya baragiye ariko ukabagarura tukabagaruza ineza tukababembereza byaba ngombwa ukamugurira byaba ngombwa ukamuharuswa byaba ngombwa ukamubembereza mpaka cyangwa ugashyiraho ikintu ngo uzaza uvuga ikinyamurenge nzomuhemba nzamuha iki umwana azakura ameze neza kuko umwana wamugana igiti kigororwa kikiri gito mureke tugorora abana bakiri bato mureke twigisha abana bacu ubunyamurenge muco w'ikinyamurenge kugira ngo ejo n'ejo bundi abana bacu bazabere igihugu cyacu ikindi nagira ngo mbwire abana bacu cyane cyane n'abantu bakuru bamwe na bamwe nko mu muco w'ikinyamurenge iyo uhuye n'undi muntu urahagarara ukamuramutsa ukamubaza n'amakuru ufite umwanya ukamwibwira agatambuka n'undi agatambuka uwo niwo muco wacu niwo muco mwiza ariko ubu nyine impamvu mbivuze nuko abantu bamaze guta umuco usigaye uja guhura n'umuntu akama yapfa kurangiriza gusa kuturutse hariya akikoreshwa mu mufuka agashaka telefone akama atangira akitaba kugira ngo arebe atambuka atakuvugishije icyo kintu ni kibi cyane hura n'umuntu musuhuze yambu amakuru na makini meza mumeze muteni sawa urinde ko ntakumenye ndi naka wanaka wibwire mugenzi wa niwe muco w'ikinyamurenge abantu barabiretse abantu barabitaye nuko ngo twaretse umuco wacu twafashe umuco w'abanyamahanga please ndabasaba harimo inyungu nishi cyane hano ni kuri televiziyo hano nta mwanya
ko murabibona ko mpaye mvuga nihuta kubera amasaha kubera igihe kugira ngo tuje gukora ibindi rero niyo mpamvu rero nyawo mbabwira ngo mwukagira imana nimureke tuzatwibwirana kinyamurenge umuntu naguhama umuntu nagu nimuhura nawe mu muhanda umusuhuze umuntu numubona ko hari ari umunyamurenge tumuceho kera hose ruguru tukiba ruguru umuco wa kinyamurenge ntiwahuraga n'umunyamurenge ngo ureke kumuramutsa abana nibo mbwira muri ku ishuri muri mu kazi uwanyu yarwaye ntugomba kumusiga uwanyu ko baramukubita uhuye n'abakenya bahe bamukubita cyangwa se abarundi cyangwa abagande hagarara mbere yuko uvuga ko umenya kuko yarenganye mutabare mbere yuko umenya ko yarenganye nigo nico kinyamurenge nigo rukundo niyo niwo muco kinyamurenge tabara umugenzi wawe numara kumutabara ubone kumubwira ngo bishagenze gute nupfa kubona umunyamurenge aho yaguye tukahatambuke uwo niwo muco kinyamurenge nimba ufite ikintu runaka afasha umugenzi wawe niwo muco kinyamurenge inkazi gihaba ntawagiraga inkunda atayifite ugiraga gucunda kaza ati nshumbusha na zanje zashize kwa mushumbusha nigo rukundo niyo mahoro no gutabarana ndanabashimira abantu bakigira bene uwo muco barahari kandi bagifashanya bagikorana bene byo ngibyo abana duhe tubyara nibo mpaye mbwira abana bahe bavukira ino abana baje ino kera nimureke tugarure urukundo rwacu rwa kera niko kubaka iwacu kwiza niko ico kizo tuzotuma twubaka imurenge heza Imana ibaho umugisha Imana ibagirire neza shimira abadukurikiye urubuga rwatwubake umuco wacu wagira ngo buri muntu wese ukeneye kuzaza abone ibiganiro byacu iki kiganiro rije ugitanze ariko ejo nejo bundi tuzagenda ducishaho nabandi bagenda bavuga ibindi bishasha tutari tuzi n'amaterme n'ibintu by'ikinyamurenge byinshi bizagenda bica kuri urubuga nagira ngo buri muntu wese ubishaka ko tuzaza tubana ukande hano hasi ukandeho hano hasi handitse subscribe ukandeho cyangwa handitse abone kugira ngo wiyabone kuri urubuga tuzadukomeza kuganira ibiganiro byacu kandi nanone wandike hano hasi handitse comment ucommenting wandike uvuge uko wumvishe ibiganiro byacu ibyo utashimye ubivuge tuzabikosore ibyo washimye nanone natwe udushimire tubwire ko ibyo mwakoze ari byiza kugira ngo natwe tugire kuraje tuzakomeze tubikore neza ikindi nanone mureke kwikunda mubisangize n'abandi mubihe n'abandi bigende bigere kure buri munyamurenge wese abone iki kiganiro kugira ngo azabashe kubyiga no kubibona no kubimenya ndetse no kubyereka abana babo bizatugirira akamaro twese murakoze cyane Imana ibaho umugisha nakagaruka asante cyane Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur Luka kimia na mulinga na yo, Luka kupeto la ma, Hallelujah.